Mukura Victory Sport, umukino wabereye mu karere ka Huye. Muri uyu mukino umutoza witwa Bruno Ferry yari yahisemo gukoresha abakinnyi bajya gusa n'abo yakoresheje ku mukino wahuje ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya El Merreikh hagati mu cyumweru, ubwo banganyaga ibitego 2 kuri. Ni ikipe ya Rayon Sport yagaragayemo ko ifite akazi ko gukora, bitewe n'uko nyuma yo kuba yaranyagiwe ibitego 4 n'ikipe ya APR, igakurikizwaho kunyagirwa ibitego 4 n'ikipe kunyagirwa ibitego 4 n'ikipe ya El Merreikh, nako El Hilal, hanyuma ikahita inganya na El Merreikh, yongeye kunganya na Mukura Victory Sport. Ni ukuvuga ngo match byibura enye zikurikiranye zirashize ikipe ya Rayon Sport itabona intsinzi. Ni inkuru itari nziza ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Umutoza witwa Bruno Ferry yatozaga match ye ya gatanu. Muri izo match eshanu yabonye intsinzi imwe, ni match ya gatandatu actually. Yabonye intsinzi imwe, yatsinze ikipe ya Muhanga, ni nyuma yo kuba yaranganyijemo eshatu, Merreikh, Etincelle ndetse na Mukura Victory Sport, akaba kandi yaratsinzwe na Al Hilal ndetse na APR Football Club. Igice cya mbere cyarangiye ama ekipe yombi anganya ubusa ku busa, ariko igice cya mbere cyaranzwe no guhusha bya hato na hato by'umukinnyi witwa Fall Ngagne rutayizamu. Urabireba ukabibona ko rutayizamu aracyari ku rwego rwiza rw'umwataka, ariko yatakaje akantu ka finesse ko kurangiriza mu rushundura. Fall Ngagne yahushije ibitego 2 byabazwe mu gice cya mbere. Yewe kandi n'ikipe ya Mukura Victory Sport yabonye opportunité, uwitwa Olivier Kwizera agenda ayisova mu bihe bitandukanye. Igice cya mbere twahisemo kutakiganiraho byinshi kubera ko gusatirana, ama ekipe yombi akomeza gushakisha uburyo bwo kubona igitego cya kabiri. Ku minota 59 Jordan Zaundi Mbumba yaje gusimburwa, yewe kandi anasohokana na Hakizimana Zuber, babihinjira Nisingizwe Christian ndetse na Samuel Pimpong, ariko ibyo nta kintu byahinduye kuko nta gitego cyabonetse. Deuxième mi-temps Police Football, nako Rayon Sport, yaje nayo kugenda ikora impinduka. Cindy Paul Jesus mu minota 65 yasimbuye Bienvenu Joachim, Bienvenu Joachim Vinyinu, nawe yaje kuvamo, abafana ba Rayon Sport baramukomera. Bavuga bati shwi shwi shwi, nagende nagende rwose, ariko ntacyo byahinduye nabyo. Uwitwa Habimana Yves ku minota 81 yaje kwinjira asimbuye Fall Ngagne. Ni mu gihe kandi ikipe ya Mukura Victory Sport yaje kwinjiza Ailara Samson asimbuye Niyonizeye Fred, ndetse Mutsinzi Patrick yinjiye mu kibuga asimbuye Eli Tatu, ariko nta cyahindutse n'ubundi, umukino warangiye ari igitego. Uno muzamu Kwizera baro zose arazifata, agenda gake, baro zose azica ruguru. Hano ari ikibuga, hano ntabwo cyari gihari, ntabwo hano baro zose azirenza ruguru iriya. Ese buriya ni ugukina? Oya. Iri rimwe ntabwo Oya, ntabwo rinyuze. Wabonaga bishoboka? Byashobokaga nuko uriya mutoza wo gutsimbuza yatambwe guruwani yarangiye, uriya ngo ni vininyu n'igihu yavanye amato agashyiraho abafisite kuko bahari bagakina. Musaza, umva, noneho tuganira akantu gato. Soje fazare, ni fazare yakugendekeye gute muri rusange? Fazare ntabwo urabizi, ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye, nawe uhora ku kibuga, urumva ni urwego turiruhukije ahubwo. Turiruhukije kuri mukuru aha ngaha ndiruhukije. Ikintu tugomba gukora, perezida, urumva Gusorwa iki fazare turi buryane? Nashaka, urumva, nashaka umukinnyi Vininyu we, nashaka abe yigendera rwose, ashaka undi mukinnyi wo ku ruhande rwa Vininyu, ashaka impande ziryana. Abakinnyi birukanka ba Oja twari dufite. Niba Basane ari mu mvune, shaka undi wirukanka Basane, kuko impande zacu ntabwo zigenda. Nuza arajya kumengeka Asumana, akamengeka ruguru iriya. Asumana ntakijya muri duel, ibyo nawe wabirebaga. Mbese we ntagomba kureba icyo gukora nka perezida wa ekipe? Iriya defense, nk'uriya mutipe uriya udutsira igitego cya uriya wakira kuri gatatu, haya arakina, ariko urabona ntabwo baragira mentalité. Ahubwo na perezida dusubira tu. Iri rimwe. Reka mbwira aho gato bandero tuba. Umuntu bita Kibanga wamubonye? Ndamubonye, umudefanseri. Ishyaka afite, ishyaka afite ubundi iyo niyo Rayon Sport. Turanganyije Paul Kagame wamubonye yarase pe. Kandi ni match ya kabiri, ibyiza bya bindi byakabaye bijyamo. Ikipe ya Rayon Sport rero, retour bayitege. Ubu tayari ngiye gutegura Polisi. Nari nzi ko nzahura na AS Kigali, babihinduye, nzahura na Polisi. Nta bwoba mfite, nta bwoba mfite. Ngiye guhura na Polisi, ngiye ubu ngubu ngiye kuhatana igikombe cy'Intwari. Retour rero, ikipe ya Rayon Sport bayitege. Erega ikibazo mfite ni uyu mukinnyi hawe mwita nimero 7, simba nshaka no kunamumenya. Nimero 7 mushyashya, umutoza aramukunda, ariko sha nta kirimo. Nkeka ko ubundi bizaza, byakabaye bizaza nyuma, ariko ntabwo izi match bene nk'izi ngizi mu gice ukeneye amanota 3 yakabaye abanza mu kibuga. Basane naramuka ajemo, mana yanjye! Rayon Sport retour, ndakeka n'andi makipe erega arabizi retour bizayibaho. Niyo mpamvu rero umuyobozi wavuze ngo turacyari ku gikombe ntabwo yabeshye. Iyi nota tubonye hano kuri Mukura, Mukura irakomeye. Mukura duhura na yari derby, twarase pe, nubwo nayo yarase cyane, ariko wabonye umunyezamu, wabonye igitego akuyemo nonaha. Match yagenda. Oh, umunyezamu wacu ni muzima, ni muzima, ni muzima. Kandi wabonye ko afitemo akantu k'imvune, ariko nk'umuhanga bakoze kumushyiramo. Rero umutoza ibi ngibi yakoze, ejo bundi yaratubangamiye bya hatari, ariko uyu munsi ikipe yayiretse irakina. Fall Ngagne yamuretse, amukuyemo none rwose mu gihe gikwiriye. Ubonye ko uwo mukinnyi umusimbuje ibyo akoze. So rero Rayon Sport mfite icyizere cy'uko ejo hazaza hazaba heza. Ariko ikindi nanone, baganiriza umutoza. Umutoza araganirizwa, ndabizi neza. Abudara akunda ibikombe, naganirize umutoza. Baraguze abakinnyi, twaguze ntabwo ari babi isibye uyu mukinnyi, ariko nzi neza yuko Rayon Sport izazamo neza, izazamo neza. Baganirize umutoza, bizagera aho bize. Nibyanga kandi Rayon Sport se, Rayon Sport imere nka za Chelsea, nizo zitajya zitinzamo, uzana ibintu by'imikino bagahita bagukuramo. Umutoza wa Chelsea nuzi ko yagiye se natwaye igikombe cy'isi ejo bundi? Nibyo, ntabwo babyitayeho, ahita agenda, nta bintu byinshi. Yatwaye na nuza na Champions League, Champions League ni nuza Tuchel wayitwaye. So rero ntabwo nakwirirwa mureninga ngo mvuge ngo abakinnyi bacu bakinnye nabi, bakinnye neza. Nidukomeza gutera gutya, tuzakina retour, dushobora kuzabikora cyane. Asante, asante. Salama man. Salama, salama. Ni neza? Ni neza kabisa. Iri Ndashimira. rimwe se? Iri rimwe ndarishimira Allah subhanahu wa ta'ala, kuko urabona uko ibintu byari bimeze igihe cyashize n'ubu. Abafana ntabwo turacika intege, babonye ko abafana turi benshi, ntabwo turacika intege. Ubu turi kugenda tubyuka gake gake. Umunsi twabyutse noneho tukagera hejuru muzatubona. Ariko ubundi butumwa mpereza umutoza na perezida Murenzi Abudara, turamukunda, bumugereho. Afite ibintu Murenzi yadusezeranyije, twatangiye tubabaye ariko tuzasoza twishimye. Ubutumwa muhereza bumugereho. Uyu mutoza ari ukora akazi ko yicaye, ntibashaka uburyo bamugenza batuzana undi mutoza mushya, kuko nawe ikipe yamunaniye. Kuko si n'uburyo Rayon Sports itsindwa ibitego bingahe mu byumweru bingahe. Umutoza murabona nta kintu kirimo, nta touche ubona. Wenda ngo abakinnyi mbega bakina ibyabo bifitemo, n'umukinnyi ugerageje gukina ibyiwe, umutoza muzi ibyo mukorera. Ikintu dushaka, umutoza ntashaka uburyo batandukana mu mahoro, batuzana undi mutoza ushoboye. Rero uyu yamunaniye, namwe murabibona kabisa.